Guys, mbahaye ikaze kuri channel ya Adolphe Rwanda. Guys, uyu munsi tugiye kuvuga ku irahira rya Rocky. Ku bantu bari bamaze iminsi batabizi, Rocky yakinnye icyo bita green card. Amaze gukina icyo bita green card, yarayapplyinze, arayikina, birangira nyine Rocky agize ute? Agiye muri Amerika. Ubu rero aho tuvuganira aha, Rocky we yageze he? Ari muri Amerika. Ariko amakuru mashya tugezeho niyo ngiye kubanza kubabwira. Ikindi, mbere yuko dukomeza, nabasaba gukanda subscribe, gukora like kugira ngo iyi video igere ku bantu benshi, share na comment, ubundi dukomeze kubana. Ndabakiriye rero, njye tugiye kubana nitwa Adolphe. Mukomeze mugire ibihe byiza, ndabakiriye tubane mu iki kiganiro. Mu bisanzwe Rocky, cyangwa se wita Rocky Kimomo, murabizi ku mateka ye amwe n'amwe, byatangiye ari umuntu biri aho ngaho. Ntabwo navuga ko nyine yari umuntu uri serious cyane, byatangiye ari aho ngaho, ari hasi. Ariko buriya hari ikintu kimwe naje kubona, bro, hari ikintu kimwe naje kubona, mbona ko burya umuntu don't give up mu kintu cyose ukora, don't give up. Hari igihe bizagera itara ryawe rikaka, nawe umunsi wawe ukazagera. Buriya Rocky nawe ari mu bantu buriya b'aba role model navuga, afite aba role models benshi. Reba urugero, yagiye yakoze channel ya Rocky Entertainment. Channel Rocky Entertainment, mu gihe kitarenze umwaka umwe, reba ukuntu yari imaze kuzamuka. Ubu ngubu aho tuvuganira hano, niyo channel ahubwo ifite n'aba sub benshi, nayo iri mu ma channel ari kwinjiza agatubutse cyane hano mu Rwanda. Rocky rero uyu, cyangwa se Uwizeye Mark, akaba yaravukiye ari ku Muhima, ariko nyine agakura mu Gatsata, akaba ari naho yize. Rocky avukana n'uwo bita Savimbi. Savimbi nawe muramuzi ndakeka, nawe akina, nawe asobanura amafilime, plutôt, sorry, asobanura amafilime. Rocky uyu nguyu yaje gutangira agasobanuye ari umwuga utoroshye cyane, ari ibintu bihambaye bitoroshye, ariko nyuma biza kurangira agize ute? Biza kurangira akoze agashya, biza kurangira agiye muri Amerika. Uyu muhungu witwa Rocky yatangiye akora ibyegeranyo, abantu bamupinga, babona nyine bitazavamo, ariko ubu ngubu ndakubwiza ukuri, mu masaha 24 video ye ibirebye n'500,000 mu masaha 24. Rocky ubu ngubu aho tuvuganira aha yakinye green card, kandi iyo umuntu yapplyinze green card, ku batabizi, ubwo nyine abagiye kuba iki? Abagiye kuba mbese umwe mu ba citizens, cyangwa se umwe mu ba abagiye kuba umwe mu baturage ba Amerika. Uyu Rocky cyangwa se Uwizeye Mark, akaba ubu ngubu nawe ari mu bantu babarirwa bari muri Amerika bitagize icyo bihinduye, nta kibazo afite. Ejo akaba yararahiye indahiro ivuga ko ubu ngubu abaye umuturage wa Amerika. Ubu Rocky rero Kimomo mwari muzi wari umunyarwanda wabaye iki? Ubu ngubu abaye umu citizen wa Amerika. Buriya njye nicyo kintu buriya njya nkunda kuvuga, nkavuga ati ku isi nta kintu kidashoboka, kandi ku isi nta Imana itakora, nta n'aho itakugeza. Nawe rero wowe uri kundeba, uri kunkurikirana aka kanya, nawe hari igihe itara ryawe rizaka umunsi umwe. Murakoze cyane, ntabwo ari byinshi nari nje kuvuga, iyi video nari nayigeneye iminota mikeya, ariko mukomeze kunshyigikira. Murabona ko nibwo nyifungura channel, mukomeze kunshyigikira mukanda subscribe, musharinga izi video kugira zigere no ku bandi. Ciao ciao, thanks.